nongeye kubasuhuza nkomeza no kwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe inshuti zacu mudahema gutwereka ko muba muri kumwe natwe mu biganiro byacu bya buri munsi, amakuru ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye tubazanira kuri muyoboro wanyu. Mboneraho no kubaha ikaze, munyemerere uyu munsi tugira ikintu tuvuga kuri uyu muhanzi nyarwanda. Uyu muhanzi umaze kugira ikintu akora muri iyi myaka ibiri ishize, ni umuhanzi umaze kugira ikintu gifatika akora mu mitima y'abanyarwanda. Ubwo ndavuga umuhanzi witwa Yamano. Yamano ni umuhanzi umaze kugaragaza ko ari umuhanzi ufite byinshi ahishiye abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga muri rusange, kuko amaze kubigaragaza mu bihangano bye bitari byinshi amaze gusohora, ariko muri bike bye yasohoye wavuga ko ari ibihangano byiza ndetse bibasha no gukora ku mitima abantu. Uyu muhanzi Yamano ni umuhanzi wazamutse mu bintu bigoranye cyangwa se ni ibintu biba bitoroshye. Buriya akenshi wenda wabibaza abahanzi kugira ngo nyine bagafate cyangwa se bubake izina, nibo babizi kuturusha, ariko mu bigaragara nawe byaramuguyemo ukuntu kandi niyo muganiye hari igihe abikubwira, akakubwira uburyo yagendaga yakakorabo n'abandi bahanzi bagiye bakomeye bakamutera utwatsi, bakamufeka nyine, ariko umusore ntacike intege, agakomeza agahatana n'urugamba rwe, gusa ku musozo bikaza kugenda neza, cyangwa se kariyeri ye ikagenda irushaho kugenda iba nziza nk'uko bigenda bigaragarira abanyarwanda muri rusange. Uyu mugabo cyangwa se uyu musore ni umusore waje azana style cyangwa se azana udushya mu bijyanye na music yo mu Rwanda, cyangwa se agenda azana innovation, utuntu tugiye dutandukanye, kandi ukabona ko abantu bagenda babikunda. Indirimbo ze cyane cyane zikubiyemo ingeri zose. Ubwo nimvuga ingeri zose urasangamo urubyiruko, abakuze, bose bisanga mu ndirimbo ze. Ni indirimbo ze nyine zikunzwe n'ingeri zose, kuko haba umujene, haba usheshe akanguhe, n'umuntu ubasha kwisanga mu ndirimbo ze. Yego si zose, gusa indirimbo hari indirimbo afite ubasha kumva ko ari indirimbo nyine nziza, n'abakuru bashobora kwiyumvamo. Ubwo impamvu mvuze ibi ngibi ni uko wenda ku bijyanye no ku bantu bakuru cyangwa se basheshe akanguhe, indirimbo ye yasohoye yo kwikubitayo ntabwo bayumva neza, ariko izindi uwo muntu n'izindi abantu bakuru nabo bisangamo, ndetse wajya no ku bajeni ugasanga nabo bisanze nyine mu izi ndirimbo ziwe zandi kwikubita, ngo n'izindi ndirimbo nziza agenda akorera abajene, abasheshe akanguhe, ugasanga ingeri zose ziri kwisanga mu bihangano byiwe. Ni umusore umaze kubaka izina muri industry music yo mu Rwanda, ku buryo kw'iki gihe cyangwa se urugero agezeho, revo agezeho, ntabwo agikwiriye kwitwa new artist. Ni umuhanzi wavuga ko amaze kugira ikintu akora, ni umuhanzi umaze gufatisha, niko umuntu yabyita, gusa ntabwo wavuga ko nyine biraba successful neza, ariko nka 75% wavuga ko biri kugenda bigenda neza, bimeze neza. Ni umuhanzi ugenda atihishira cyangwa se utabasha guhishira amarangamutima ye cyane, cyangwa se ibintu byagiye bimubaho, kuko ubona ko ari umuntu uba proud, akaganiriza nyine abantu muri rusange. Nubwo wenda abantu benshi batabyumvaho kimwe, ugasanga bamwe bari positive abandi bari negative, ariko muri rusange iyo turebeye hamwe tubona ko ari umuntu utabasha kwihisha cyangwa se
ngace hirya ce hino ni umuntu wisanzura muri rusange. Ibi ngibi ndabivuga nshingiye ku buryo ndetse ndabivuga nshingiye ku biganiro yagiye akorana n'abanyamakuru bagiye batandukanye, ubwo ndavuga Irene Murindahabi n'abandi bagiye batandukanye, akagenda avuga uburyo nyine yagendaga yaka kolabo azaka nyine abahanzi bagiye bakomeye kugira ngo nibura bamuzamure. Gusa ikitaraje gushimisha abantu nuko nyine abo bahanzi yagendaga yaka nka support, nta kintu bamumariye. Ubwo ndavuga P-Fla, Bruce Melody n'abandi niriwe ndondora ahangaha, bagiye bamutera utwatsi bakabwira ko rwose ari underground cyangwa se ari hasi, adashoboye nyine ko umuntu yavuga, ariko ubona ko nyine ari umuntu udacika intege, kuko abantu nka bariya baba bafite ijwi rikomeye, birumvikana noneho iyo bagusubije inyuma ukabona nibura nibanaguteka, nibaguhaye content cyangwa se nibaguhaye comment cyangwa se igitekerezo cyiza cyubaka, ahubwo baguhaye igitekerezo kiri negative gica intege, ukumva ko bishobora kukubera challenge muri career yawe mu gihe utabishyizemo imbaraga. Uyu mugabo rero cyangwa se uyu musore Iyamano yaje kubishyiramo akabaraga cyangwa se imbaraga zifatika, ntiyaza gucika intege, aziciwe n'abo ngabo navuze haruguru, bamutera gutwatsi, ukabona ko nyine nta kintu bamufashije muri make. Ariko ikintu cy'ingenzi nshatse kuvuga nuko uyu musore Iyamano tuboneraho no kumushimira, kuko imiziki ye aduha zigenda zidukora ku mitima, zikadufasha kuruhuka, tukisanzura, tugasabana, ugasanga ni umuhanzi mwiza. Kandi ngewe sino guca ku ruhande, interview ye yakoranye n'abanyamakuru bagiye batandukanye, interview ze zose nagiye nzikunda kubera uburyo yisanzura, ukabona ko yisanzuye imbere y'abandi bantu bose, kuko ari abantu bagera kuri kamera, ukabona ko mu bijyanye no kwisanzura ni ibintu bari guhisha cyane. Ariko ngiye nakunze uburyo uyu musore aba proud, wenda hari bamwe batabyumva kimwe nanjye, ariko ku ruhande rwanjye ngewe numva ko ari umusore ari umusore ubikora neza, cyangwa se ari umusore ubasha gushimisha abanyarwanda muri rusange, kuko niba abasha kuza akadukoma hit 1, 2, 3, 4 kandi zigabasha zose gukundwa, wumva ko nyine ari umuhanzi ukomeye, n'umuhanzi wavuga ko noneho ari umuhanzi umaze kugira ikintu yubaka. Ibyo ndabivuga nshingiye no kuri za social media ziwe agiye afite, urabona ko nazo zigenda zizamuka, ubwo cyane ndibanda kuri channel ye ya YouTube, ubwo ni Iyamano. Ndagushimiye nawe ukomeje kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi, mwibutsa gukora subscribe, like, share, comment kugira ngo ukomeze ubane natwe mu biganiro byacu bitaha. Komeza ugira ibihe byiza, Imana ikomeze ibane nawe, horana amahoro y'Imana ndetse n'imigisha yayo. Hasta la vista, ciao ciao.